Ndi papa Sava. Mbere ya byose tubanje kubeshimira mwese ko mwitabiriye ubutumire, nimwikomera amashyi muri abantu beza b'imfura. Mu gihe rero tugitegereje ko umukwe n'umugeni n'itsinda ribagaragiye bagera hano, munyemerere dushyireho indirimbo yacu uko dusanzwe twizihirwa tugatarama muri uyu muryango, sibyo? Urugo nugusenga uwaba utasenze mugahora muserera nimutera imbere. Yego we yego rero we ujya usenga cyane ab'inyuma simbumva, usengera urubyaro usengera abashyitsi. Yego we urugo nugusenga muzabyare muheke nimutanabyara muzashima Imana niyitanga byose. Yego we urugo nugusenga dusengera umutware agiye guhaha kugira batamutwara hanze birakomeye. Dusengera umugore kugira batamujyana, nuramuka udasenze uzasengera. Yego we urugo nugusenga. Yego gusenga urugo nugusenga. Usengera iposho kujya ritubuke, usengera abakobwa azashyingirwe bose, usengera abahungu batazaba basinziye. Yego we urugo nugusenga. Murakoze. Munyemerere rero twakira abageni bacu mbasabe batambuke, n'ababagaragiye baraberewe cyane. Ariko se sha wakana wowe turakira umugeni abakwe bataraza ngo basabe bagire gute ubukwe nuko butangira? Wicara watumiwe ugendere kuri gahunda twateguye. Mukanya ngo umukwe n'umugeni mukanya ubundi bite byawe? Tugiye kwakira umugeni. Umugeni ze muramwakira abakwe bataraza uko bwateguye. Dufite gahunda yo twateguye. Ibyo umenyere si byo biri hano. Umugeni araza mu buhe buryo? Reka saba abageni bacu batambuke. Ahubwo bikambere nyamureka mutubwire abageni batambuke. Ni ikirere cyahinduka ndavuga. Yego Kirimbo babwire batera intambwe babanguke. Kirimbuzi n'imbangukira gutabara. Arabukera rwose. Kigize ko twakirimbuzi rwari rumputaro. Ngo so nakwanga kwitana. Yemwe. Kindimbo n'inte. Kibazo nuko yaragufatanyije n'inyota hatu. Inyota nimugira ikibazo, kandi ibyo kunywa birahari, ibyo kurya birahari. Nta muntu n'umwe uri butahe rwose yishwe n'inyota hatu. Uranywa. Ikorega burya mu bukwe tugomba kunywa nyine tukako. Nubwo guhaga kwa bigorana ariko uyu munsi rwose bigende neza. Atungi bakomeje kumucira umugani. Kujya kuburara arabwirirwa buriya yabonye nta cyabonagera. Ababonye uresha n'igihugu cyatsinzwe. Bageni bacu nimutambuke. Mumfashe namurika mukwe mu mashyi batambuke. Umukwe ni uza nyuma. Nanjye ibyo nahoze ibyo ndi kwibaza. Umugeni aza ndabona abantu. Nuko disi murasa neza. Karibu mutambuke mufate ibyicaro byiza. Murasa nk'inyana ziri mu ruhongore. Ese ko mutabakomera amashyi mwese nkabona mwugowe. Uracirero kagira Imana. Nuko rero abageni bacu bahageze. Mumfashe dushimire basaza be bamuherekeje ndetse n'abakobwa beza bamugaragiye. Nawe ni mubakomera amashyi menshi cyane turabaciriye rwose.
bakobwa beza nuko Imana ibaha umugisha nimwicare mugubwe neza. Murakoze cyane mumfashe rwose twakiriye abageni bacu n'aba basore n'inkumi bamugaragiye mubakomera amashyi menshi cyane. nuko nimwicare mugubwe neza turabakiriye Madede na bagenzi bawe Imana ibaha umugisha nimugubwe neza. Okay. Murakoze Atungi ndakumva. atambuka ibihumbi byawe 30 akira nimwakire turababwira. Atungi narakuvivure Nsabimana tambuka igira imbere ariko sabara gusangaho fumya yo munyarutsa wakoze nawe 20 Pasiteri Karame. nawe mwatambuka kanuko 5,000 Dafi Mukakirimbuzi utambuke nahamagaye Dafi Mukakirimbuzi ifamiye ariko mamagaye umugore nitugukenera nawe turaguhamagara. kuko ari urubavu rwanjye nabyumvishe kare. Twahamagaye madamu ntitwahamagaye Rubavu ariko wahita ugakomerezaho Kirimbuzi nubona aho uvundisha ngarurire kuko ni 3,500 nguha asubira kwicara. Ikidomanje karibu nuko Teresfor Kirimbo wibuka ngarurire urangarurira ngo nagwa urangura icyatanu. Ninyabora ndakoresha ikoranabuhanga bize kugoma. Ngarurire neza mureba baparitse ari n'umugabo mwiza atagira uwo mu jenade. urakoze ndumva hari izindi zihinda kugira ngo resefo bikurikirane. Ramazani namwe nimwakire uri umuntu mwiza cyane. nuko ngira ngo nta wundi ngira ngo rero
ayo mafaranga tubahaye ni intwererano mwari mwatanze tubasubije. Buri wese twaha amafaranga ni umuntu watanze intwererano, bibaye ngombwa ko tubasubiza intwererano zanyu, kandi ngira ngo nta muntu n'umwe tudaha amafaranga yatanze, lisite twari tuyifite. hanyuma se ngewe ukuvuga ngo nta basigaye, ngewe ko nta ayanjye mutayampaye. none se ruga Twagize ikibazo, ngewe ko ntayabonye. hasigaye abantu babiri, ariko ubwo wenda mu kanya ubwo ari n'ababyeyi n'umugisha tugize turaza. hasigaye abantu babiri ariko nabo nibihangane, nabo amafaranga yabo baraza kuyabona ntibagire ikibazo. ariko twihangane icy'abandi kuki wabasubiza se noneho twebwe ukatugira. hariho muzajya mugira muturyamira ngo nuko turi bakuru, ahubwo se si twe mwari kubanza. Se niwanategereje ugatuza ukumva n'igituma intwererano isubijwe, ariko se mbere yo guhita wataka umwana umwishyuza. none se niba bayishubije kuki bayisubiza bamwe abandi ntibayisubize? kugira ngo mbavane mu rujijo no kwibaza ibintu byinshi, ndetse duhemadedore umwana, sibyo? wenda tubwire uko ndabibona ko mwese mutunguwe musubije. ikiro cy'isukari narabyigomwe, niba umuntu ashubije amafaranga yanjye. ariko nyirabyo niba umuntu ashubijwe mugasubiza bamwe, tubanze tumenye n'icyo tuyasubirijwe natwe ubwacu. Mwihangane mubanze mwumve n'impamvu tubasubije amafaranga mwari mwaratwerereye. Ntiwahoze uburana ngo ko mpamagaye umugeni imbere, mubanze mumutege amatwi mumwumve. Madede, gira icyo ubwira aba bantu bari hano. murakoze kumpa ijambo. Rero nk'uko mwabibonye nyine twabasubije amafaranga bamwe muri mwe ayo mwatwerereye. Nk'uko mwabibonye twabasubije amafaranga aya mafaranga yanyu mwari mwantwerereye. Hanyuma abatayabonye nyine twarebye abantu bakuru nyine bashobora kwihangana nabo yabo ndashaka. ariko ibyo kureba abantu bakuru byo ntabwo bishoboka. Ndimba wakwihanganye amafaranga yawe arahari. umuntu mukuru niwe ukwiriye kujya inyuma, cyangwa umuntu mukuru niwe ukwiriye kujya icy'ingenzi si uko amafaranga uri buyabone. Ndimba ntibuyabone se kuki ntayabonye mu bantu ari 500. Papa Sava, hari ibintu byanjye rwose ndibubigurishe mu kanya, n'ubundi nari kuzakoresha ndabigurisha mbaha amafaranga yanyu ntimugire ikibazo. Wese ibihumbi 2 zati ibihumbi 2 se usubura umva amafaranga twayabuze. Wese icyatanze ariko kose amafaranga nayanjye, niba bashubije abandi nanjye bakansubije. uze mu bantu bahaye amafaranga bose nitwe dukuze, ariko niturumva impamvu bagabanya umuntu nawe ufite 500 mume 500 yanjye ntuzara uriya ugarure indungarurire nk'uko mwahaye abandi ayuzuye hanarenga mu mayandi araguha 500 kuko arabugarura. sinjya kwirukanka inyuma y'umuntu ngo nangarure. sinjya kwirukanka yego utakimaye ndagucizura uranchizo ngenda ndagusubiza none. Kandi numvise Rugaba asoma hariya ngo uyu ni icyata 2500. 2500 najye umenya yawe. Wajye umenya yawe watwereye. Yari yavuze umenya yawe watwereye. Wajye umenya yawe watwereye. Yego wajye umenya yawe watwereye. muceceke mu mwana ikababwira. Murakoze. Ngewe rero impamvu mbasubije amafaranga yanyu mwari mwantwerereye nk'uko mubizi uyu munsi wari umunsi w'ubukwe bwanjye. Naje mwese mbahereza invitation, naraje ndabatumira. Niyo mpamvu nifuje ko uyu munsi nyine nabwo nyine byose mbibabwira ahangaha nkabibabwira ku mugaragaro kugira hatazagira abagenda bavuga ibindi ku ruhande umuntu atavuze cyangwa se abavugira mu matamatama. Rero uyu munsi nari mfite ubukwe ariko twasanze nyine umukwe ntawe. Twasanze umukwe ari ntawe, asa nk'udahari, arahari ariko ntahari. Mbese ntafashije, ntafatika, ntagafatika, ntashinga, mbese ntashobotse. Ubwo wabenzwe se cyangwa wabenze? Nabenze. Umukwe rero nkaba namubenze. Mutuze twumvikane. Tubwire tuguteze yombi rwose. Umukwe rero nkaba namubenze. Uyu munsi nyine ubwo bukwe bwari buhari nta bugihari. Mureke kungurira naba Madede babwire. Babwiza ukuri.
uretse sha tubwire rata tubwire ubuse wambaye inkoko ubusota ubwo birarangiye rero nta bukwe buhari papa Sava. ubwo nta buhari nyine ubwo ntabwo ariko wa mugani icyiza mwa bantu mwe ubwo nkatwe twari busabishe icyo dushimye ni uko ibyo bahawe ubwo batabikoresheje babidushubije sibyo n'abandi rero bajye babigenza gutya tumenye ngo twaba twerereye ntibwabaye badushubije dutwerera iki abandi rwose mukobwa ni mama ya muntu uzabona n'undi nkaba nabikoze kugira ngo bamwe muri mwe mutagenda muvugira mu matamatama mukavuga ibyo mushaka mukagira gute umuhungu namubenze pe ntashobotse si umugabo ntabwo mbese aho kugira ngo ni nka kwa kundi uvuga ngo waba wiyahuye nanze kwiyahura rero papa Sava rero mwarakoze kunshyigikira mwarakoze kuntwerera ubwo wenda ubutaha nihagira ikindi kiba ubwo nzongera mbatumire papa Sava rero wenda njyewe mureke wenda nse nugira icyo mvuga reka nsaba imbabazi wenda kuba na mu kanya nari mburanye intwererano ariko byari nabyo ku rundi ruhande cyane ko bari bavuze ko bayishubije ntabwo nari nzi icyo bayishubirije ariko mu by'ukuri abantu wenda ariko uruhande rumwe dushima ariko tunagaye kugera ubwo umunsi w'ubukwe ugera ibibazo biri aho bimeze gutyo ngo umukwe ni nawe ibyo nabyo biba bikwiriye kuba kare noneho gushima rero abantu bose niba babonaga hajya hapfa ubukwe bwinshi abantu ugasanga intwererano bazigize indonke rwose madede ntibongere baguha amashyi rwose iki gikorwa ukoze ni inyamibwa rwose ndimba atamusabiye amashyi kuko yayashyikiriye ariko rero biranababaje mwabana birababaje ubwo se turanywa turataha dutyo ndumva murabukise mwatashye cyangwa mukabiri ntibaguhaye bibiri watwerereye wowe genda ubwo ya sukari baburanaga kandi ari wamubenze ese wa madede kwari we wamubenze ubundi nta mpamvu yo kwiyahura umuntu adafatikaho kugira ngo ujye wabibona ariko uko kudafatika ntabwo nasobanukiwe ariko se birakureba